ndaba ngikorera urwego rw'abanyamakuru bigenzura niba mbeshye kika tatari yanyu ariko mwebwe mwaranabeshye uziko mfite uburyo bwigena agaciro hari abantu natangira ibirego kandi bari mu nzego za leta hari nk'abantu bigize gutangaza bafata ifoto barayitangaza ngo ni ibiryo batanze iriye ubundi iriye neskoro kuko ari icyaha bandeze nakigizeho ubumenyi uzi buriya iriya foto yigeneye agaciro nyiraya akayitangira ikirego uriya muntu bakamufunze ni igihano kiri hejuru y'imyaka ibiri kuko ni ukwihesha ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya nibyo rero biba bifite ibimenyetso nka biriya bari byo mujya mureba munacukumbure ubundi mwabuze amakuru ko tuyabaha turabaha amakuru kugira ngo munayakurikirane so rero nge RMC ndanenga abayobozi banyu umwese uko muhari muri bakuru mubyumve ibintu mwakoze ntago ari byo ntago nzareka gukomeza gukorana namwe sinzanareka nibi nagera ibyo binsaba kugira ngo ikarita nyitunge nzabikora nubwo nzayikora nzi neza ko nta kizamarira mu gihe nzaba nahuye n'ikibazo mu kazi kanjye nkoro ariko nzayitunga kugira ngo tubereke ko twebwe twarabagandukira muramutse muhinduye imikorere tugakorana neza muhindure ibintu byo kujya mu magambo mukajya mwirirwa mutubeshya mudufera rwose ibyo bintu ntago bigezeho izo kanuni zirashaje muzihagarike urakoze cyane tebo iki umbaza ikindi ushaka ubwo rero nagiye ugezeyo process y'ubutabera bakubwiye ibyaha bakurega noneho uratubwira noneho iyo nzira kugira ngo uzagere igihe noneho uba ufungura kamera yuko noneho usubiye mu rugo nibyo nakubwiraga aho ubu ngubu Rwanda rugeze inzego zirimo zirakora neza cyane cyane z'ubutabera nubwo zishobora kugira abantu bake bazivangira ariko ni abantu ku giti cyabo ni abantu bashobora kwitwaza ibyo baribo bakabangamira abandi kuko reka mvuge iki kintu nanishinganisha niba umuntu agufunze ukava mu rwego rumwe ntakwiye kugukurikirana mu rundi kuko ububasha bwe buba bwarangiye byambayeho RIB ifite uburenganzira bwo kumfunga iminsi itanu iminsi itanu yarangira ububasha bwanyu bukaba burarangiye butaba burangiye uwakurikiranye dosiye yanjye nanjye nkamurega kuko yaba mfunze nyuma y'iminsi itanu mu buryo budakurikije amategeko ibyo mwarabyubahirije ariko impamvu mvuze ngo tewe ndishinganisha nuko noneho n'umuntu wamfashe yansanze muri gereza atari bo bakimfashe kuko ahantu RIB mfungiye ntago ariho ubushinjacyaha bumfungira n'ahantu habiri hatandukanye ni ukubera icyo umuntu yagusanga mu rwego rutagufunze agahaza no kugutera y'ubwoba ibyo byarabaye bifitwe n'ibimenyetso kuko ni ibintu yavuze n'abandi bumva anera ubwoba ngo ninongera kugira icyo mvuga ngo nzaba ndeba reka mbabwire ibyo bintu byabaye IGP ari busure gereza ya Kicukiro nimuntu ashaka ko n'ibindi IGP buranana guha n'amakuru y'abantu babana guhisha kuko hari abantu bakora ibintu ariko cyakora haracyari urugendo kabisa urebye tekinike zibaho wagira ngo ni umuco abantu baratekinika mpaka ntabwo nshaka iki kintu kukivugamo hano kuko ni ikintu kitoroshye ariko ndishinganisha ku muntu uwo ari we wese umuntu uzi ko yamfashe arabizi ko tubiziranye ibintu twavuganye ambwira ngo ninibeshya nkongera kwandika yabimbwiye ari abantu bumva ntabwo ari ibintu byabaye mbwira ariko ugashima uti inzego z'ubutabera mu rwanda zirakora byarangiye mbonye ubutabera ubu ngubu ntakashyire mu rugo ni nacyo nari nkomejemo nubwo ari akari gaciyemo nagira ngo ibyo bintu mbivuge kuko nari ntangiye gusobanura uburyo RIB iba igomba kugufunga iminsi itanu ikagushyikiriza parike nayo ikagufunga iminsi itanu ikakuregera urukiko izo porosedire zose zarubahirijwe n'ubutabera bamburanishirije ku gihe ndabashimira rwose ndashimira uburyo porosedire yanjye yagenze ntabwo yigeze izamo ibintu byo gutinda nubwo hari amakuru y'umuyobozi cyangwa se minisitiri w'ubutabera Johnson Businge yari yavuze ko muri ibi bihe ubutabera bushobora gutinda bitewe n'abantu bashobora gufunga ugasanga umuntu baramufunze ariko biratinze njye ntabwo byatinze ndabashimira rero ariko nongere mbwira abantu ko urwego niba rugufunze ibyago rurarangiye niba ubushinjacyaha bigezemo ubwo ufitwe n'ubushinjacyaha kimwe nk'uko umuribu ashobora kugufungura muri ya minsi itanu igihe abona atazagushyikiriza parike rero abantu bareke kuvangira izindi nzego
bareke ibintu bikore neza bishobora gutinda gufata igihe kugira ngo bikore neza ijana ku ijana ariko bizakunda kuko gahunda yo gukora neza mboni hari nkurikije naho bigeze n'uburyo nabonye ubutabera kandi bukwiye kuko ibintu ngewe ubwanje numvaga ibintu ndi gukurikiranwaho nta mutima wanciraga urubanza numvaga mfite numvaga ndi fiyeri no kuba mfunze reka nkubwire ntago nigize niheba pe ndi umuntu wagize akamaro muri gereza mfasha abantu nabonaga ahubwo na gahunda yo kujya muri gereza rwose nta kintu yigize impungabanyaho nuwatekereza ko hari cyahungabanye yego mu bukungu nibishobora kubura kuko burya yumaze ukwezi udakora uba i Kigali noneho no muri ibi bihe ukodesha ugira gute byanze bikunze burahungabana ariko mu buryo bundi busanzwe ntaga ari igitangaza kuko nabandi bari bafunze nubwo igifungo kitari kimwe batari bafite ibyo bakurikiranyeho ariko nawe urabizi najya nkubona ibiganiro wajya gukora uvuga uti ndi mu rugo nagumye mu rugo ntabwo wavaga mu rugo nawe bitandukanye no kuba uri muri gereza gusa byari bitandukanye kuko twebweho ntabwo mwashoboraga guterana ngo muvuge musenge muririmbe twe twarabikoraga pe niyo mpamvu nakubwiye nti mu gihugu bimeze bite buriya nari narafata ishusho y'igihugu kuko twebwe hariya twavuga ko turi mu kindi gihugu n'umuntu yazaga no gusengera ngo byari byemewe oya rwose pe byari byemewe ubwo gusenga byo ni rwose byari byemewe twaririmbaga twasengaga twagiraga mbese nta gikorwa tutakoraga no mu buryo bwe wenda mwebwe biba bimeze biratandukanye cyane hariya rwose buriya no mu buryo bwo kazi ngamba minisante igire ikazi ngamba no mu magereza igereyo ubwo ushobora gusanga zitubahirizwa nubwo ntazi uburyo izo mu magereza bazigenye ntago mbizi ko mwazigenye ariko muzabikurikirane kandi muranagerageza kuko mujya gutanga ubushinjacyaha bujya gutanga itangazo ryo gufungura abantu nuko babonaga ko hari impungenge z'abantu bo muri gereza so rero hari n'ibintu ubona bafungira abantu ukabona n'ibintu bidasobanutse pe ariko nyine bigomba kubaho ugasanga turacyafite ikibazo cy'amagereza mato ku buryo kugira ngo abantu bubahirize amabwiriza no muri gereza biragoye no kubibwira abantu ngo bajye guhaza abantu bashaka kuvuye hanze muri teo koko se ubwo urumva babura urumva babura abasinzi ba buri munsi babura abantu bisha amabwiriza babura abo dupfuka mu ngo babura ntago bashobora so rero bagerageze mu nisate naho igereyo niba coronavirus ari icyorezo cyugarije igihugu turabizi neza niko bimeze hanyuma no mu magereza naho ni nacyo navuga wenda kuko nabayeho n'umuyobozi nabayeho konseye wa gereza mugiye muri uko kwezi namaze nagize n'umwanya wo kuyobora abagororwa neza kandi rwose uyo n'abafungwa abagororwa nabimageragere haba harimo n'abagororwa kuko ubu ngubu bari barimo ariko muri iyi minsi babishyize ku murongo bari barimo abo bakatiye hari abo bakatiye imyaka itanu umwaka umwe iminsi mirongo itatu ariko baje kubihindura muri iyi minsi barabatwara imageragere kuko baraje barabapima iminsi itatu babashyira muri karantene iminsi itatu ibisubizo bije buri wese bamuha seritifika yuko ari muzima barabatwara hanyuma rero wagarutse ibijyanye n'umwuga wongera ufate ikaramu wandike ufate mikoro na kamera cyangwa wabaye uhabutse oya reka nkubwire buriya iyo uzapfa umanitse nta kintu wakora ngo uzapfa urohame ntacyo nta na kimwe so rero niba ari uyu mwuga uzatwica niwo kabisa nta kintu tuzabona ngo tubihinde kuko ni ibintu bituri mu maraso ni nko kwa kuntu umuntu ajya mu gisirikare akavuga ati yakivuyemo cyo nkikimuvamo ibi bintu uhora wumva ngira ngo ejo bundi nkabyihorera ariko ni ibintu biguhoramo ni ukuvuga ngo rero nta kintu rwose mba numva cyabaho cyatuma ibi bintu mbireka kuko ni ukubikora mpaka ku munota wa nyuma byarangiye kuba amaraso byarangiye kuba ubuzima kandi mu by'ukuri abantu umuntu ujya mukuri reka mbabwire umuntu ufunga umunyamakuru abantu musesengura muzasesengure neza muzasanga adakunda igihugu ntabwo nzi umuntu umufunga ariko ntibivuze ko batamufunga kuko umufungira itangazamakuru wakoze icyaha gisanzwe agomba kubibazwa agomba kubibazwa umuntu ufungira umunyamakuru ubunyamakuru mbihe umurongo ntago aba akunda igihugu abantu bazabikora ubusesenguzi babirebe neza kuko ujya kureba ugasanga ni ibintu urabona ukuntu tuba dukora ibintu abantu hari ibintu byinshi ukora ibintu
ariko hari nabantu bakujora hanze sibyo uko utangaza ibintu niko hari nabandi bantu baba kujora harababona bibabangamiye harababona wabikomeza ukabikora harababona ugiye kuyoba donc hari uburyo buri muntu wese mu bushishozi bwe hari ukuntu ababibona rero yukora noneho ibintu abandi bantu bajya gukora bagatinya buriya hari ntago uburi uburi ahantu nyine abantu bakwitegereza bakavuga batari ko uyu muntu ibintu arimo abenshi cyane cyangwa mu bigo byacu bya Afrika arije banavuga bati uyu muntu ari muri danje ariko teoreka nkubwiza ukuri uri umunyamakuru njyewe muri uku kwezi mfunzwe mbonye agaciro k'ibyo nakoraga ndagira nkubwire ngo mbonye agaciro k'inkuru natangaje abantu bazi ko zizanyicisha mbonye agaciro k'amakuru nagiye ntangaza muri uku kwezi kumwe rero abantu nibashaka bashyigikira itangazamakuru be kudushyira nk'ahariya kuko byararanye niyo nagira nagenda ibintu nakoze birahagije byasigara bivuga byavugisha abantu pe kuko muri uku kwezi kumwe mbonye ikimenyetso cyabyo rero nkavuga ngo abantu nibafata itangazamakuru barishyigikire nawe nkugira inama rwose nago nkurusha ubwenge n'ubunararibonye muri iri tangazamakuru ariko ujye ukora inkuru nyankuru z'ubunyamakuru ukora inkuru nuko umuganga mwiza abaza hatera urushinge nina uko umusirikare mwiza bati ni nkukubita ntago nkubona imbere yanjye umwanzi ndamukuraho akaba bizi neza akabaza amabwiriza akurikiza nawe itangazamakuru abantu ni muri bareke kube mfuriwanse y'abandi bantu ku nyungu zabo bakora icyo bagomba gukora itangazamakuru ni rya rubanda ntago ari ry'abayobozi abantu babyumve neza rikorera abaturage rigakora abadafite ijwi kugira ngo bagirirwe kuko niba ushobora guhura na ministri ukamubwira ngo umuturage waha naha araburaye ministri uraba umutungiye agatoki ariko kuki batanamenya ko tubafasha akazi nk'ubu ngubu ngiye nibaza ribu twakakwiye kugirana nayo ibibazo tuyifasha akazi kuko igihe mwe muzabura akazi bazabirukana mwari mubizi hey bazabagabanya nama mpamvu abantu basigaye bavuga batari ko ariko n'abantu basigaye bavuga bati noneho ribu kabisa abantu basigaye bavuga bati ribu kabisa ni kitari icyaha kiri kuba icyaha ntabwo mbizi ni iby'abantu bavuga batandukanye bagenda babivuga ariko niba muzi neza ko abanyamakuru twabafasha kugira ngo tubafashe kubona abantu bakora ibyaha mu bigenze munabikumire kuko inshingano za ribu ntabwo ari ukujya mu cyaha hari no kugikumira kitaraba bagikumire bashyireho ingamba zo gukumira ibyaha ariko ntabwo umuntu ari ugufunga uzi ko mu buryo bw'amategeko bavuga ko gufunga ubundi ni exception ni irenga yobora ubundi umuntu yakwiye kwicara adafunze donc niba ari irenga yobora ni icyemezo gifatwa nyuma y'ibindi byose y'ibindi noneho umuntu umufatanya agapfukamunwa umuraje muri gereza aha narara yicaye kuko ibyo bintu birimo ubumuntu twajye tuvugisha ukuri koko umuntu nabivuga ngo yateye ibuye ku karere ibintu nabivuga ngo yaciye igikuba kandi mu by'ukuri ni ibikorwa n'abantu muzi neza mwize mutekereza mufite impamyabumenyi z'ibintu mukora nimushyiremo n'ubumuntu mumenye ko ibintu muri gukora ni ibintu ejo n'ejo bundi muzabazwa mu gihe tutazi birashoboka ntabwo ari igitangaza ariko nimukora ibintu mushyiremo ubunararibonye kabisa kuko gufunga umubare w'abantu benshi nta kintu ntabwo bizagabanya ibyaha ni ukuri hari ahantu bashobora kugufungamo kugira ngo uvemo wagororotse cyangwa se bagufungure bazi ko wenda hari ikintu ahubwo ukavamo ubugome bwiyongereye bitewe n'ibyo usanze ni ukuvuga ngo rero nimugerageze kabisa niyo mpamvu iyo bavuze ngo bagiye kugorora umuntu hari ibintu aba yemerewe ibiki ibyo byose hariya mubafungira murabizi ko biba bitemewe sibyo niba hari gereza hari kasho hari gereza y'imfungwa n'abagororwa ibyo byose standard zazo ntabwo ari zimwe ziratandukanye standard rero y'umuntu ufunze ishobora kumugira mubi kurenza uko yakabaye umukurikirana kandi ku cyaha atanatoroka kuko umuntu ufatiye agapfukamunwa uhubwite ejo uzaze witabe yakwanga ukamugira inama umuvugizi wa polisi narumvishije kuri radiyo y'igihugu niba ejo bundi sinzi igihe yabivugiye ariko yarabivuze avuga ko gahunda atari yo gufunga abantu ntabwo aricyo kigamijwe nibyo pe wowe warabonye se bafungiye agapfukamunwa tewe ntabwo ariga ndi umunyamakuru ariko utajya kubeshya ntabwo ari ibintu najya kubeshya
urumva umuntu akabaraye muri gereza muri muri kasho kuberako atari yambaye gafukamu cyane rwose umwe se babiri se batatu se yego abacamana iyo atayabonye se nawe hita ubyimajine ubu bagufashe ni ngombwa ko wagusanga ni 2020 ubu bahita babigusangana no imagine ikiba batayagusangana nuko gufunga ubucumbikiwe ntago yego ubu ari byo bita gitisi ni gitisi ni aha donc gitisi ni dosi ni umuntu udafite nyine ni gikonda transit center mu magambo arambuye nuvuga ngo ni wa muntu wabashobora kujyana hehe mu nzererezi rero yufunganye gitisi baba gufunga nk'iminsi nk'itatu ine ingahe kufunze niyo wafunga amasaha atanu ubufunze niyo wafunga umunsi umwe ubufunze igihe cyose ubufunze so rero ntago bikuraho yuko wabura amafaranga ngo bagire ariko nanone aho nabonye bari kubishyiramo ubumuntu nuko hari pe ibyo ndi kukubwira ni ibintu nabonye hari abayabura wenda bikaba byabatwaye nk'umunsi umwe afunze cyangwa se banamwicaje hariya akaba yanaharara ariko bakamurekura kubera yana yabuze amande pe bakamurekura agataha ibyo biraba so rero bakomeze ariko kwirinda icyorezo ntabwo ari ahantu hamwe habujijwe ko bakirinda no mu magereza naho bagereho bakirinde kandi iyo urebye nk'abantu bajya mu imageragere nkurikije uburyo nabonye babiteguyemo kugira ngo abantu bajyeyo bigaragara ko mageragere ifite ingamba zihamye zo gukubahiriza amabwiriza kuko abantu baraje barabapima baba nyuma y'iminsi itatu babaha ibisubizo byabo by'uko ari bazima babafungiye babanakuye mu bandi so ibyo bigaragara ko hari ingamba zihamye nizijye rero no mu magereza atandukanye amakasho aho hantu bafungira abantu baba batari bumara igihe kirekire numva ari icyo ngicyo navuga rero numva nakushinga kiganiro kirekire tugiranye narakubwira nyine ngo ariho n'ubundi mu mwuga ugarutse mu maze igihe uri muri konje ugeze mu ina unakomeze nyine ubuzima busanzwe nubahizanye amabwiriza nk'uko n'ubundi tugisabwa n'inzego zitandukanye ni ngombwa ko ibyo tugomba kubyubahiriza kandi ntabwo tuvuga ibi bintu kugira ngo tugire abo dukomeretsa ahubwo tuba tugira ngo abantu niba hari n'abantu tuba twaragiye ku ruhande tugatana dusubire mu murongo tugororoke ibyiza turi gukora ni ugushakira igihugu ineza kugira ngo buri muntu wese akibonemo buri muntu wese agire umusanzu atangamo kuko itangazamakuru ntekereza ko na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Professor Shyaka Anastase yabigarutseho avuga ko itangazamakuru ni abafatanyabikorwa beza buriya njyewe naribazaga ariko abantu bari kumbaza ibi bintu ubundi babitekerejeho birengagije impuza wenda reka ngo mvuge aka kantu kamwe kabayeho ko gusa nk'aho bitiranye ibintu bitiranyije abafirirensa n'abafite ibitangazamakuru byigenga kuko numvise ubushinjacyaha wenda keka niba ari tekinike yabo yo kubaza ariko bavugaga ko kuko mu mabwiriza batanze bavuze ko abanyamakuru bigenga abigenga nabo bita abafirirensa iyo umuntu ari umufirirensa ni wa muntu ukora abishatse ashobora gukora inkuraka kizwi aha ibyo rero babyitiranyije no kuba uri umunyamakuru wigenga ufite ikinyamakuru cyigenga noneho bakambaza ngo kuko byaba bibabaje byaba ari ukuniga itangazamakuru ku kigero cyo hejuru niba ushobora kuvuga ngo televiziyo y'igihugu niyo yemerewe gukora gusa ibyo barabimbajije barabimbajije ngo televiziyo y'igihugu niyo yemerewe gukora gusa ndabwira nonese niba ariyo yemerewe gukora gusa amabwiriza ya RMC yanyoherereje kuri email yanjye imbwira uburyo nzagenza nzitwara ibyo nemerewe gukora uko bizagenda yaba ari iki ese urutonde rw'abanyamakuru bambwiye na plaque y'imodoka banyatse izajya kuri tere ngo bayihe passe baba barabinyakiye iki barabyitiranya abafirirensa n'abanyamakuru bigenga donc n'ibitangazamakuru byigenga uko umuntu ashobora kugira icyangazamakuru cyigenga ariko akagira umunyamakuru utigenga ugengwa n'igitangazamakuru akorera aha ibyo biratandukanye no kuba uri firirensa firirensa ashobora gukora ku mubavu akaza agakora ku kwezi urumva twese akajya duha inkuru dufite uburyo twavuganye tuzamuhemba ashobora no kujya kuri televiziyo akayikoraho ariko akavuga ati njyewe noneho sindakora uyu munsi kubera yuko ntawe uri bumubaze ngo bya bindi kutabimpaye ariko abigenga ibitangazamakuru byigenga dufite abanyamakuru duhemba ku kwezi abo ngabo ntabwo bigenga rero bagenga n'amasezerano mufitanye si byo ibyo bintu habayeho kubyitiranya babikosore iyo myumvire gusa n'icyaha bandegaga cyo kwigomeka ku buyobozi byageze mu butabera bagikuramo ubushinjacyaha bugikuramo kuko wumvaga ari ibintu nk'ibyo ni ibintu nk'ibyo wishe amabwiriza ni ugutanga amande ugataha wanayishe nta gitangaza kirimo
nuko bagufata wi eh nari mbyemera ariko babinkuragaho sibyo na mfite ni karita utambuka umupolisi akabyemera ariko aho ngaho babinkuragaho bakanyamura ubwo burenganzira n'iki byose so rero iko kwitiranya kwabayeho ntaga abantu bose bakuye kukugendana ikindi mu byukuri iyo umuntu ahuye n'ikibazo agahagira agafungwa akagira gute ibyiza nuko abantu bajya babanza itangazamakuru ubundi ryiza ribaza impande zose abana abantu barikoramo bakakuye kuba bakora muri uwo murongo wenda abandi ntiwabarenganya ni imitekerereze yabo n'uburyo abantu bateyemo tudatekereza kimwe kuko umuntu ntaga atekereza kimwe n'undi uko niko Imana yaturemye n'ubumenyi ntago bujya bungana buratandukana ariko bitavuze ko abantu badahura ngo bakore bagire gute nukuvuga ngo rero abantu mukora mu itangazamakuru namwe nimushaka uburyo muzajya mukora ibintu bigendanye n'itangazamakuru nujya gutangaza ikintu umenye ngo abantu gitangarije biragenda gute baragifata gute be gutangaza impande uruhande rumwe abantu batazajya babacishamo ijisho ngo babone ko niba abantu itangazamakuru mu banyamakuru tuvuga ngo dufite inzego zitadukorera neza ukarangiza ukabihamisha ibintu bigaragara binafatika ubwo urumva ubutari kwitanga wowe so rero abantu mugerageze mukore neza kandi ntekereza yuko reka mbabwire buriya wenda nago nabigira kuko ntekereza ko kuba mfunguwe nafunguwe n'abantu mfunguwe n'ubutabera bw'abantu n'ubw'Imana ubutabera bw'Imana bukorera mu bantu abantu bagafata icyemezo mutekereze ko mushobora no gufata icyemezo ku muntu Imana itamutanze ntago byakunda birapfuba pe birapfuba hari ingero nyinshi umuntu aba afite ibintu biba byaragiye bimugwirira bigapfuba abantu bareba so rero hari igihe Imana ibi Imana igihe itaradutanga tuzaba tugikora uyu mwuga ariko nitugabiza abanzi bacu tuzabyemera ubwo Imana izaba yadutanze kandi ntabwo izaduha ababisha bacu murakoze cyane